nitwa Gakumba Timoni Augustin nkuko nabivuze mu gice cya mbere, kandi ababyeyi banjye Nzaramba Gabriel na Mukamusoni Generosa ntabwo bakiriho. Tuzahagera kandi sinavutse jyenyine, nari mfite n'abavandimwe. Navutse ndi umwana wa gatandatu, abahungu 4 n'abakobwa 2. Muri abo bose nigiye usigaye n'undi umwe. Igice cya kabiri tugezeho ni igice byambayeho maze kwakira Yesu Kristo umukiza wanjye. Ibyo ushobora guhamiriza abandi, abahamiriza iby'ukuri ko amahoro Yesu atanga ntabwo inzara yakwambura, ntabwo uburwayi buyakwambura. Ibyo Yesu avuga ni ukuri, ko aravuga ngo ntabwo ntanga nk'uko abisi batanga, ngo ahubwo amahoro yanjye nta gishobora kuyabambura. Ibyo ni umugabo wo kubihamya, kuko namaze kwakira Yesu umukiza umwami wanjye, ndamwakira maramaje, ndihana maramaje, natura maramaje, kandi sinongera gucika intege no gusubira inyuma. Ariko ntangirana ni jambo rikunda kuvugwa, gufatanya na Kristo umusaraba. Inkovu za Kristo natwe burya ziri ku mibiri yacu, kuko natangiranye no gukubitwa, ntangirana no kumpamya, cyane cyane uhereye ku muryango wanjye. Ntabwo babonye icyiza ninjiyemo, babona ko mpinduye idini, batesheje agaciro, yewe nanjye bamfata nk'utariho. Navuga bagakubita, nava gusenga nkabura uwanyakira, mba mu buzima buruhije, ntagira ijambo mu muryango. Ariko amahoro yanjye arakomeza, nkomeza kugira amahoro yo mu mutima. Ntangirana n'ibigeragezo bikomeye byo mu muryango, ariko numva ntabwo icyo kureba, ntabwo ibindi byose ndabyirengagiza. Ntangirana no gukunda ijambo ry'Imana, ndarikunda cyane, ndarikunda, ndarishaka. Nkumva kuba mu materaniro kwanjye ari inyungu ikomeye. Twaragize amateraniro nkanyura ahantu nkajya gutira Bibiliya, birumvikana abantu bose babonaga ntwaye Bibiliya babigiraga urwenya, bakavuga bati, bagahamagarana bati, muze murebe, muze murebe. Nta zina nagiraga icyo gihe, ntabwo amazina yanjye Gakumba ntabwo nayahamagarwaga. Kumba Timoni niyo yari amazina yanjye icyo gihe, ariko ntawe yampamagaraga, bampamagaraga Ruhuma. Kavuga muze murebe Ruhuma, ngo buriya se atwaye Bibiliya asigaye noneho mu barokora yarahumutse asigaye areba. Ariko nari mfite intego ikomeye yo kumenya ijambo ry'Imana. Narayijyanaga nkajya mu kumba nari nasengeragamo, nkayirambura nk'usoma, nkayubarara hejuru, apfukama nkayubara hejuru n'umutima umenetse, nkabwira Imana, ndakwinginze, nzi ko ushobora byose, andukura aya magambo yo muri iki gitabo yandike mu mutima wanjye. Ndinginga, ndahendahenda, nkora amasengesho menshi yo kwiriza ubusa, aricyo nsaba. Ntarasubizwa kuri iki cyifuzo cya Bibiliya, mbona gutabarwa. Hari umunsi umwe nazengurutse quartier nsura abantu, mbabwira ijambo ry'Imana. Burya umuntu ukizwa ntiyuzure ijambo, ntayuzure ubuhamya ngo atange ubuhamya, mvuga ijambo ry'Imana. Kumbure kubwiriza abandi, sinzi abayahagurutse abafite ikibazo mu guhaguruka kwe mu gukizwa. Ariko naryamaga maze kuzunguruka quartier, mbaganiriza, nsenga. Ngarutse hari muri icyo gihe nari ndi mufite amasengesho menshi yo gusaba ijambo ry'Imana ngo ndimenye.
ngarutse sanga ngera mu rugo ari nijoro, nje mu nzu yo mu gikari nararagamo, ndakingura ndinjira, maze kwicara aho ngiye kuryama ngo nambure inkweto senge njye kuryama, ijwi rirampamagara, numva ijwi rivuga rimpamagara gakumba ambura izo nkweto wambara izindi. Gusenga mba ndabyihoreye, nkuramo inkweto za pantufure nari nambaye zitangiye gucika mu birenge, nambara izindi plastique zifite ibitaro birebire, ndazambara. Numaze kuzambara ntangira gusenga nzenguruka aho ngaho muri ako gasaro, senga nzunguruka nza kugera hafi y'umuryango, nkandagira ikintu iruhande rw'umuryango, numva nkagira ngo ni umwenda wahaguye, se n'iki nkandagira gatsimba kirenge nkumva n'ikiyabo, namanura intoki gukoraho, intoki zikahoga nkazisubiza hejuru, nongera ngo kirimaho ikirenge nkumva kiracyahari, nongera nkamanura intoki. Inshuro ya gatatu numva ijwi rimbwira mu mutima ngo iyo ni inzoka wakandagiye. Ndahava subira handi narindi bwa mbere nasengeraga, ntangira gusenga ariko mfite ubwoba, menye ko ari inzoka. None ndaryama ize kunyurira, kandi urumva inzu impamvu zazaga izo nzoka yabaga ari inzu iri hagati, hepfo no haruguru ari urutoki, ari amateke, ari imboga, ari imigozi, mbese ari inzu zo mu giturage nyine ziba ziri hagati zigoswe n'ibintu byose ushobora kwinjirirwamo n'izo nzoka. Nuko ndasenga buhoro ariko mpamagara Yesu gusa, andi magambo nayabuze. Mpamagara Yesu, Yesu ntabara, Yesu ndengera, ndamukomeza ndatabaza Yesu, numva mpawe imbaraga, ndongera ndazunguruka, nagera gusenga nanone nzunguruka, zisa nusatira handi yanzoka yari. Ngeze aho hafi numva mpawe kwizera gutegeka, ndavuga ngo wanzoka we, ndagutegetse mu izina rya Yesu, ugumaho urindire bakwica. Numva uko mbivuze biremeye, numva mu mutima wanjye nta kisubirwaho, ntabwo iri buhave, bituma njya noneho no kubihamya kwihari. Ubwo nahise nsohoka ajya gukomanga ku rugi rwo kwa papa, ndamubwira nti cana itara uze wica inzoka iri hano. Barasaze, ko utareba wayibonye ute? Inzoka wayibonye ute? Ntushobora no kumva igenda, n'imbeba wumvise genda uryame zagiye. Ndamubwira ngo ni inzoka ihari kandi ntabwo ihava, nayitegetse mu izina rya Yesu kwita hava, irindira bakayica, kandi ntabwo ihava. Ngwino rero irarindira kugeza uhageze ukayica. Nyine ntiyabyumva, ndahagarara, hari mu gicuku byari bibaye nko mu masaha 5:30. Nijoro ndahagarara hanze aho, hari nko ku gasozi. Iyo abantu badafite inka kera, iyo baga badafite inka bugaririye, ntabwo birirwaga bugarira. Mu buryo abantu bugariraga ari uko bafite inka mu rugo. Nuko ndahagarara, nongera namara nk'iminota 15 nkamubwira ni wari ukiciriye nzoka, akanga, kugeza aho mama atangiye kumufasha. Avuga ati ahagaze hariya hanze, hagira uhamuterera ibuye kuruza bibaye mu gicuku, wagiye ubwo ari bariya kwihari. Nuko aracuka cana itarafata inkoni, araza arambwira ati iri hehe? Ati yakuyinyereka, ariko nintayibona iyi nkoni iragucikira. Ndamujyana, ndamubwira nti sunika urwo rugi,
hanyuma urabona inzoka iruhande rw'urukuta aho ngaho, aragenda arasunika asanga ikiyoka kiracyayizingiye, arayikubita arayica, araza arayitwikira. Mu gitondo azinduka ahagaze mu nzira ku irembo atangira umuntu wese, ngwino nkwereke Yesu ari mu rugo rwanjye. Undi akaza ati ye sinzi arambaraza. Yesu se amubonye akamwereka inzoka, akamubwira no si inzoka ni Yesu. Aramubwira ati murabizi ko Gakumba atigeze areba, ariko yabonye inzoka kandi ngo arayitegeka mu izina rya Yesu ngo ntimva. Nta wundi muntu nigeze mbyumvana, nta musenyeri na padiri. Yesu rero ari mu rugo rwanjye, Yesu ari muri Gakumba. Ati kugeza ambwiye aho iri agenda ndayica, ati menya ko Yesu amurimo. Ahamagara abantu bose abereka ahamya, arangije ategeka abwira umuryango ati ntabwo, abwira abantu bo mu muryango ati ntuzongere gutuka Gakumba, ntimuzongere kumugirira nabi, ahubwo nava gusenga, najya gusenga ajya atubwira igihe azazira tumwitegura neza. Imana ineshereza ikigeragezo cyo mu rugo gutyo, ikirangiza ityo. Burya ibigeragezo ntibihoraho, birahindura isura ariko ntabwo bihoraho. Dufite Imana twizeye ihoraho. Abantu bakwiye kumenya iki kintu, Imana twizeye niyo ihoraho, ntabwo ikigeragezo gihoraho. Ikirakirangiza mu rugo, mu muryango, ongera kuba umwana nk'abandi, ongera kunyumva. Imana ishaka gutabara ntibura hinyuza igutabara. Muri za nzira zirenga 1000 harimo iyo yanyuramo igutabara, hari yanyuramo kurengera. Cyari ikigeragezo cyangoye mu muryango, nahuye n'ibindi bigeragezo bikomeye by'ubukene, nkora n'ibigeragezo bikomeye by'amagambo byo kuvugwa. Wacu yigeze buriya hari ijambo numvise rikora ku mutima, ku muntu wamenye Imana. Umuntu wamenye Imana ntakwiye kwiganyira. Vuga nditsindagire umuntu wamenye Imana. Niba hari abagombaga kwiganyira n'igihe wari kuba uwa mbere, kuko nahuye n'ibintu byinshi, n'ubuzima bwa gikene, ubuzima bwo kuvugwa, ubuzima kutagira shaka. Ariko ndakubwira ukuri, iri jambo nararimenye, nararisobanukiwe. Iyo wiganyiriye uhamagaye Satani ngo aze mufatanye gutuka Imana. Iyi mpamvu ni iyi, nuko Imana iyo ibintu bivuzwe, iyo ijambo rivuzwe gatatu rihamijwe n'abagabo batatu riba ari ukuri. Iri jambo ryo kutiganyira Imana yaribujije, kwiganyira Imana yabibujije Yakobo mu gice muri Yesaya 40 umurongo wa 27. Yesaya 40 umurongo wa 27, Imana yabujije Yakobo kwiganyira. Yesaya igice cya 40 umurongo wa 27 haranditswe ngo, yewe Yakobo Isirayeli, ni iki gituma wiganyira ukavuga uti Uwiteka ntareba inzira zanjye, kandi ibyanjye Imana yanjye irabyirengagiza? Mbese ntiwari wabimenya? Ese nturabyumva? Imana ihoraho, Uwiteka umuremyi w'impera z'isi, ntirambirwa, ntiruha, ubwenge bwayo ntiburondoreka. Niyo iha intege abarambiwe, kandi utibashishije imwongeramo imbaraga. Yego. Ndagira ngo mbabwire, iri ni ijambo nashaka kubereka ko iyo bihamijwe. Iri jambo ryavuzwe n'Uwiteka yiyama Yakobo amubuza kwiganyira. Ariko niyo usomye Matayo 6 ugahera ku murongo wa 24 kugeza 33,
usanga nanone Yesu agaruka kuri iri jambo ryo kubuza abantu kwiganyira, ndetse agera naho bababwira ngo wiganyiriye hari n'intambwe imwe y'urutoki wakwiyunguraho. Ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo igice cya 6 duhereye ku murongo wa 25. Wenda kugira ngo twihute wahera ku murongo wa 26. Yego, haravuga ngo nicyo gitumye mbabwira nti ntimukiganyire ngo mutekereze ubugingo muti tuzarya iki cyangwa muti tuzanywa iki, ntimwiganyire ngo mutekereze iby'umubiri wanyu ngo tuzambara iki. Mbese ubugingo ntiburuta ibyo kurya, umubiri nturuta imyambaro? Nimurebe ibiguruka mu kirere, ntibibiba, ntibisarura, ntibihunika mu bigega, kandi So wo mu ijuru arabigaburira nabyo. Mwebwe se ntimubiruta cyane? Ninde muri mwe wiganyira wabasha kwiyunguraho umukono umwe? None se ikibaganyisha imyambaro ni iki? Mutekereze uburyo uburabyo bwo mu gasozi uko bumera, ntibugira umurimo, ntibuboha imyenda. Kandi ndababwira yuko Salomo mu bwiza bwe bwose atarimbaga nk'akarabyo kamwe ko muri ubu. Ariko Imana ubwo yambika ubwatsi bwo mu gasozi ityo buriho none ejo bakabujugunya mu muriro, ntizarushaho kubambika mwabafite kwizera gukemwe. Amen. Amen. Murumva kwiganyira ni icyaha abantu benshi batamenya. Ndabishimira Imana yo mu ijuru yampamagaye ikanyigisha ijambo ryayo. Nige wari ufite byinshi bizatuma niganyira, ariko Imana yarabihanaga iranyigisha ijambo inyereka kwiganyira ni uguhamagara Satani ngo aze mufatanye gutuka Imana. Imana arabyiyamye hano muri Matayo turabibonye, na Pawulo yongeye kubihamya mu rwandiko rwa mbere, mu rwandiko yandikiye ab'Ifilipi mu gice cya 4 umurongo wa 6, nawe yongeye kugira ijambo ryo rihamijwe n'abagabo batatu riba ari ukuri. Abafilipi ibice 4, rwandiko Pawulo yandikiye ab'Ifilipi ibice 4 umurongo wa 6 n'uwa 7. Iyi ni amagambo ni icyaha nihannye neza bikuye ku mutima kandi numva bingiriye umumaro. Abafilipi, urwandiko rwandikiye Abafilipi igice cya 4 umurongo wa 6 haranditswe ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Amen. Imana ishimwe. Kwiganyira ni icyaha. Iyo kiyamwe n'Imana, Uwiteka Imana n'umwana wayo n'intumwa zayo, uba ugomba kukizinuka nk'icyaha. Kandi aho nakibona, impamvu mbivuze nuko naringeze ku kigeragezo cyanjye cy'amagambo. Nageragejwe n'ikintu twita amagambo ndi mu itorero. Maze gukizwa, hari urugo rumwe twajyaga dukunda kunyuraho tuye ku muhanda. Hari umukobwa umwe afatwa n'abadayimoni ararwara cyane, baramunywa amaraso, mbese aba nk'umukecuru kandi afite imyaka 19. Arangije bamuzana mu rusengero baramusengera, abadayimoni bamuvamo arakira rwose. Mu bamusengeye nanjye narindimo, tuhari dufite ibihe byiza. Iwabo bari abakristo ariko ubona b'intege nkeya. Amaze gukira atarasubirana muri ubwo buzima, mama watangira amaganya. Akajya abwira abahisi, abagenzi batambuka, abasu, ariko se nk'ubu
mana yanjye nzabona akana k'uyu mukobwa wanjye koko ubu nzabona akana ke nkabone koko mbona abyaye akana nkabone uko ari kwiganyira gutyo haza shatani nawe aba ariho hafi gusubiza nabi mu buryo bubi, hatangira kohereza abantu, batangira hashize iminsi mikeya bagiye kubona babona wa mukobwa aratwite. Igitangaza ntacyo cyamumariye, muri ibitangaza ntibikizakiza kwizera, hakiza ijambo. Ibitangaza rwose bizabaho, unashobora gukorerwa igitangaza kandi ibitangaza byashyiriweho abatizera. Ni by'ukuri ibitangaza. Yesu aravuze ngo umuntu natizezwa n'ibyo mvuga azizezwa n'ibyo akora. Ni ukuvuga ngo ntabwo ibitangaza byashyiriweho abizera, ahubwo byashyiriweho abatizera. Iyo wizeye ijambo ry'Imana ukizwa naryo, ugakomezwa naryo, ukamurikirwa naryo, ukayoborwa naryo. Noneho uyu mukecuru yarantangaje kuko kwiganyira byatumye umukobwa we mu gihe gito bamutera inda kandi atarafata intege, akifite intege nke cyane, agaragara nk'udashobora kubyara iyo nda. Induru ziravuga ku musozi, bakavuga bati ariko se uriya mukobwa buriya azabyara iriya nda itagira aho ihagaze, ubundi se wayimutewe n'umusazi. Ariko byari biturutse kuri kwiganyira kwa mama we, ngo yifuza kuzabona umwana w'umukobwa we. Sharangiye baravuga bati bayoberwa wabikoze, ariko havuka igurupe. Umuntu umwe aragenda arababwira ati ese buriya ntabwo ubundi muramenye uwamuteye iriya nda? Baramubwira ati ntabwo tumuzi, yewe naramumenye. Bati ninde? Arabwira ati ni Gakumba wayimuteye. None se wabimenye ute? None se mubona hari undi muntu ureba watereta umuntu umeze kuriya atari Gakumba utamureba? Ariko barabivuga bigera no mu itorero. Njye nageze ni Kigali muri 81 mu kwezi kwa gatandatu. Nabwirije umuntu ubutumwa mu byaro, njye nari mpasanze warutuye Nyamirambo, nsanga yarabimenye. Nabwiye ati ese warihanye? Kandi naramenye ko wateye umukobwa yitwaga Tabeye, namenye ko wateye Tabeye inda. Urumva mu bigeragezo duhura nabyo n'amagambo abamo, kandi abakristo benshi abaca intege kubera ko batibaza, ntabwo bagarura bisubiramo ngo bibaze iki kintu niba ntagikoze Imana ishimwe ko ntagikoze, niba yaragikoze yihane, niba ataragikoze niyishimira Imana kuko atigeze akora icyo cyaha. Ariko bye kumugusha, bye gutuma yanga abantu, bye gutuma bumurakare, ahubwo ahubwe neza kubera ko atigeze agikora. Kuko ntabwo twiyaniye kugira ngo abantu gusa badushime, twiyaniye kugira ngo Imana bari idushime. Nicyo gituma abantu benshi bakorera ibintu kwereka abantu gusa, ntibereke Imana, kandi bazi ko Imana ari ireba hose. Iki rero cyarangerageje cyane, kandi Imana impa imbaraga zo kukitwaramo neza. No mu itorero abantu bamwe bakakivuga, ariko njye namara kubyumva ngashima Imana, nkavuga Imana ndagushimiye ko ibi bintu ntigeze nabitekereza. Ariko nyuma haje kugaragara n'ubundi wamuteye inda, atangira kujya atunga abana, atangira kumuhemba, basanga n'umugabo ufite umugore nakomeye. Wumvaga gusa ayo maganya kumva najya kumutera inda azibonera y'amafaranga. Nubwo buzima rero naho icyaha cyo kwiganyira kibera kibi. Uhamagaye Satani, icyo nkinyuramo ndakitsinda, n'ubukene bunyuramo burangora rwose. Kandi njye nageragejwe mu bintu bikomeye. Muri 80 mu kwezi kwa mbere nari ngisengera cya kifuzo cyanjye cyo kumenya ijambo ry'Imana neza, kandi nagisengeraga gutyo, ariko
nababwiye ngo nazanaga na Bibiliya narayitiraga naho nagiraga nyigisengera narasubizwa narumva ijwi. Ndibuka ko nari maze iminsi 3 nsenga ndahantu ndyamye naniwe ndi mu rusengero, numva ijwi rimpamagarira ambwira Gakumba bamaso nganire nawe ndi Uwiteka. Numva mbaye maso tega amatwi kugira ngo numve icyo iryo jwi rimbwira. Rambwira ngo naguhinduriye amateka, nakwandukuye mu gitabo cy'urupfu mwandika mu gitabo cy'ubugingo, ngo kandi uko niko mpindura amateka. Ndakomeza ntega amatwi, arambwira ngo kandi izina bahoraga bakwita ndarisibye, ntawongeye kunyita Ruhuma, bararyibagiwe ryarasibanganye mu mitima yabo. Imana ivuze ibivuze, ntawongeye kunyita Ruhuma. Kandi iyo myaka yose amazina yanjye Timoni naryitwaga n'umuntu umwe mushiki wanjye wo kwa data wacu. Ariko uwo mwaka Imana imaze kubimbwira nibwo yambwiraga ngo nkugize umukozi kandi nzakorana nawe imirimo ikomeye. Ubu nubwo abandi batabibona ariko mbyiyiziho kuko nzi wabimpaye. Kandi wabimpaye niwe ufite imbaraga, niwe ufite n'ubwenge, niwe imbaraga zacu, niwe bwenge bwacu. Abiguha azi ko azanabigushoboza. Arambwira ngo nkugize umukozi kandi nzakorana nawe imirimo ikomeye. Noneho hatangira kumba n'isezerano, atangira kumpa viziyo ibyo uko nzakora. Arambwira ngo uzajya i Kigali, kandi uzajya i Kigali ubwirize Kazimira ubutumwa, afite ubugingo azagufasha mu murimo ngo uhamagariye i Kigali. Urumva sinatekerezaga ibyo kuzaza Kigali nko mu giturage. Numva ibyishimo bikomeye mu mutima wanjye. Ndibuka ko icyo gihe nahagurutse nkarambura amaboko nshima, ndavuga ngo ndagushimiye Imana, ndagushimiye Kristo, ndagushimiye Mwuka w'Imana, ndagushimiye kunyemeye abandi batanyemera. Nanjye nzagukorera uko imbaraga zanjye zingana. Numva umutima wanjye uramaraje gukorera Imana. Ndakomeza ndasenga. Ikindi gihe ndi mu masengesho, dufite urusengero ruba ahantu mu mpinga hitaruye, nadusengeragamo kenshi. Ndimo senga, umudiyakoni wacu umwe ngo ijwi riramusanga ari kubagara ibishyimbo. Aramubwira ngo najye gusenga. Yari umudiyakoni mwiza, ndamwibuka, witwaga Dativa. Ajya gusenga, araryumvira, yari umuntu ukorana n'Imana. Ajya gusenga, arangije mu ijwi riragaruka riramubwira ngo uyu ni umunsi wa 3 Gakumba asenga, genda umbwirire umukozi wanjye ngo umaze igihe usaba Bibiliya none arayiguhaye. Urayihawe. Araza, ndabyibuka yaje mu masaa 9 za nimugoroba z'umunsi, arakomanga, ndamukingurira. Ndangije gukingura, araza arasenga, arangije arambwira ati nari nkuzaniye ubutumwa Imana yakuntumyeho. Nari ndi mu bishyimbo mbagara, numva ijwi rimbwira ngo njye gusenga. Ngiye gusenga, ijwi riragaruka rirambwira ngo uyu ni umunsi wa 3 Gakumba asenga, ngo genda umbwirire umukozi wanjye ngo umaze igihe usaba Bibiliya ngo none urayihawe. Nibyo Uwiteka ntumye. Ngo ndamusengera, ngije nasezera harigendera, nanjye nkomeza gusenga. Imana numva ni igisubizo cy'ibibazo byacu. Yakomeje ku uburyo rero Bibiliya ni uburyo nabona ntahari no gusobanurira abantu, kubera ko ibyo yabimbwiye nta na Bibiliya mfite. Najya gusenga nyirambura ari uko nyitiriye, ariko ashize muri uwo munsi bwakeye dufite urugendo tugiye kujyamo aho bita Karengera. Tuhageze tuvuga ubutumwa,
umupasitori umwe witwa Herediyoni wari umushumba w'ururembo rwaho, ndamusura, musuye arambwira ati ese ndaguha iki? Ati nguhaye Bibiliya mfite hano ntiyakugirira umumaro. Ndamubwira ntiyawungirira cyane. Arambwira ati mfite Bibiliya hano nziza rwose, ari Bibiliya y'uruhu. Arayimpa ati uzihangana, harimo urupapuro rubuzemo kandi twabashumba ntituyisoma ibuzemo urupapuro. Ati harimo urupapuro rw'Abaheburayo rutarimo. Bibiliya arayimpashije Imana, ariko maze kuyibona nsenze ndimo shima Imana, ngo iyo Bibiliya naguhaye Bibiliya yo mu mutima, ngo ariko ujye uyijyana kugira ngo abantu bajye bakugisha impaka ubone uko ubigisha. Nkajya nyijyana muri karitsiye, uzungurukana ku mashuri aho nagiye nyura ncuruza amagi, abantu bakambaza bati usigaye utwaye Bibiliya usigaye ureba, bakambaza ibibazo, ngatangira kubabwiriza ubutumwa pe, biramfasha. Ko muri 81 rero mu kwezi kuko Imana yari yambwiye ngo nzajya i Kigali kubwiriza Kazimiri ubutumwa, ntangira nsenga Imana. Nabaririza amakuru i Kigali bakambwira mabi, bambwira ko imodoka zirirwa zikandagira abantu, urirwa ku muhanda wabuze aho uca kubera imodoka nyinshi. Numva ubwoba kakoba, noneho rero ntabwo ndabatizwa mu Mwuka Wera, ngiye gusengera kubatizwa mu Mwuka Wera. Mana n'ubu Umwuka Wera nzahita mpaguruka njye Kigali. Uwo mwaka wa 80 nawo maze mfata amasengesho adasanzwe, senga kenshi, niriza ubusa kenshi, ningiga Imana kenshi, nirinda kenshi kugira ngo Imana imbatize mu Mwuka Wera. Kugeza muri 81 mu kwezi kwa mbere no kwa kabiri nabaga niteguye mumbuye cyane umubatizo w'Umwuka Wera. Mu kwezi kwa gatatu Imana imbatiza mu Mwuka Wera. Mu kwezi kwa gatandatu niho nafashe urugendo, umuntu nabwo mpamaga aje kuba ari mushaka, antangira n'itike anzana i Kigali, tuzana i Kigali tuje ngo gusura bene data babayo. Ariko nge nari ifite ibanga, nari ifite isezerano ryo kuzaza i Kigali kubwiriza, gushaka umuntu witwa Kazimiri. Ndamubaririza, nageze i Kigali ndamubaririza, menya aho atuye munsi y'ihoteli yitwaga Imararungu. Ndahagera, naho naraye bwiriza ubutumwa, mbona arabwakira. Arabwakira, numva ko ijambo ry'Imana rwose iyo uvuga wumva utera mu mbibe nziza urabyumva. Numva arabyakira, turicarana. Yari umuntu asanze ari umuntu wikorera mu kabari, muri kabari kitwaga Cafe Impara, rwose yinywera inzoga, ariko Imana yari izi ko afite ubugingo, ishaka kumuha ubugingo. Nuko turaganira, yakigeze turyama saa 8 gitondo, umuntu aza kumfata wajyane mu isoko, ariko afite intego yuko njya gusaba y'amafaranga. Ajyana mu isoko, niza ntembereze, yacuruzaga imyenda mu isoko, gatebe ndicara, ariko ntangira gusenga mu mutima, ndabaza Imana, ndakomana, urashaka ko nkora iki ahantu? Numva ijwi rimbwira ngo haguruka, imbere yawe hari igisanduku. Nakunze gukorana n'ijwi. Imbere yawe hari igisanduku, ugihagarareho uhamye Yesu. Mu kwizera, iyo byumvise kenshi numva kwizera kwanjye gukuze, numva koko iyo mumva kirahari. Ndahaguruka mu kwizera, haguruka mu kwizera, manuka gake gake, sanga ko igisanduku kirahari. Ndacyurira, nibaza ngimaze kugera hejuru kuri cyo, nibaza aho ndi buhere. Nugeze ubwa mbere
umuturage uvuye igiturage cy'igishyita impembe, nshaka ijambo ariko numva umwuka wera mpaye ijambo mbaza, ndabaza niko maze umwanya hano numva muvuga amazina y'abantu, muvuga n'imyambaro, muvuga n'amafaranga, nta Yesu uba muri iri soko. Nukwito muri iyi nzira y'ubutumwa bwiza umuntu ashakisha inzira, ashakisha ahahera kugira ngo arebe ko yagezaho abantu ubutumwa utatunguranye, utasubwira umuntu ngo warihannye. Ugomba gushaka inzira, ugashaka ahantu wahera, kandi twabikuye ku batubanjirije. Yesu nashimye. Abatubanjirije, reba Yesu aho yahereye muri Yohana 4, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Yohana ibice 4. Iyo usomye uhereye ku murongo wa 5 wa 4, ureba ko Yesu nawe afite yashatse aho ahera kugira ngo abwirize uriya Musamariyakazi. Ni ngombwa ko dushaka tukayoboza Imana inzira, tugashaka aho duhera, twumva ikintu twakora kugira ngo ubone aho uhera ugeze aho umuntu ubutumwa bwiza. Ushatse wahasoma ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya 4 duhereye ku murongo wa 5. Handitswe ngo nuko agera mu mudugudu w'i Samariya witwa Sukara, bugufi bw'igikingi Yakobo yahaye umwana we Yosefu, kandi aho hari iriba rya Yakobo. Nuko Yesu ananijwe nuko yagenze cyane apfa kwicara kuri iryo riba. Hari nk'isaha 6. Umusamariyakazi aza kuvoma. Yesu aramubwira ati, mpa utuzi two kunywa, kuko abigishwa be bari bagiye mu mudugudu kugura ibyo kurya. Umusamariyakazi aramusubiza ati, ko uri umuyuda nkaba umusamariyakazi uransaba amazi ute? Icyatumye abaza atyo nuko abayuda banenaga abasamariya. Amen. Amen. Urumva Yesu yashatse ageze aho ngaho kugira ngo ageze ubutumwa kuri uyu Musamariyakazi w'indaya wazaga kuvoma saa 6, abandi bagore bose bagiye mu mazu yabo kugaburira imiryango. Abo yagiye atwarira abagabo kugira ngo atahurira nawe yatwariye abagabo bakamugirira nabi, we yazaga kuvoma saa 6. Ariko iyo saa 6 niho na Yesu nawe yarahageze. Iyo dusoma na Yohana igice cya 1 umurongo wa 45, ubona ko na Filipo yashatse ahera kugira ngo ageze ubutumwa bwiza kuri Natanayeli. Agomba aritoratoza, ashaka ahera, agenda aramubwira ngo amubonye yicaye munsi y'igiti, kandi yabonaga ari umuntu wiyubashye, ariko aramubwira ngo uwo Mose yanditse mu mategeko n'abahanuzi bakamuhanura twamubonye, niwe Yesu Kristo w'i Nazareti. Natanayeli aratangara kumva bavuze ikintu kizi Nazareti. Aravuga ati Nazareti hari kiza cyaturuka. Filipo aramubwira ngo ngwino wirebe. Nukuvuga ko ugomba nacyo gihe Imana yampaye uburyo bwo bwahomera mbabaza ayo magambo. Numvise muvuga amazina y'abantu, muvuga imyambaro, muvuga amafaranga. None kurigeze mvuga Yesu, nta Yesu uba muri iri soko. Bagira ngo ni umusazi, ariko nkomeje kubahata baranyumva, baza kumata ibibazo, mbonaho mbabwiriza ubutumwa. Burya rero uhagaze ubwiriza ubutumwa, Imana nibwo kwegera cyane, kubera ko haba hari. Iyo utangiye guhamya Yesu aba araho, araza akagufasha, azi ko utabyishoboza. N'abigishwa ba Yesu burya batangiye ntabwo yabonye ko batabyishoboza. Urugero, yari yarababwiye uko bazakora ibimenyetso bizagendana n'abizera, ariko ageze muri Mariko ibice 16 umurongo wa 20 herekana ko iyo utangiye umurimo w'ivugabutumwa koko wizeye ubana na Yesu,
warakijijwe ntabwo ushobora kuvuga wenyine. Ni nacyo gituma bitubuza kwirarira no kwirata no kuvuga ko ari twe twabikoze. Reka mfashe uyu murongo reka tuwusome kuko ndawukunda, utuma unyereka cyane ko igihe dutangiye umurimo mwiza wivuga butumwa Kristo bari kumwe natwe. Mariko 16 umurongo wa 20. Mariko 16 umurongo wa 20 handitswe ngo abo barasohoka. Wenda hera kwa 19 nibyo byiza. Ku murongo wa 19 avuga ngo nuko umwami Yesu amaze kuvugana nabo ajyanwa mu ijuru yicara iburyo bw'Imana. Abo barasohoka bigisha hose, umwami Yesu ari kumwe nabo abafasha, akomeresha ijambo rye ibimenyetso byagendanaga naryo. Amen. Urumva ko Yesu yamaze kubaganiriza, arazamurwa ajyanwa mu ijuru yicara iburyo bw'Imana. Ariko abo barasohoka bavuga ubutumwa, batangiye kuvuga ubutumwa, aragaruka mu buryo bw'umwuka akomeza kubafasha, akomeresha ijambo rye ibimenyetso byagendanaga naryo. Ntabwo rero burya tuvuga ubutumwa turi twenyine. N'icyo gihe navuze ubutumwa mu isoko ndangije bangisha impaka cyane, nababwira aho basoma batinda kuhabona, mwuka wera akanyongorera page, nababwira page bwo bakarushaho gutanga. Baranyumva, ndangije kubabwiriza ubutumwa, ndabasengera, ndaza ndicarira, wa wundi wanjyanye araza ntegera moto, ndataha nsubira hirya ku Gitega aho narindi, araza nawe arahasanga, abwira abo bantu abo twari turi, abwira ati mva uyu muntu namujyanye ngo yisabire amafaranga, ntayo yasabye. Nabonaga bitugoye, ari igihe kibi, ndamujyana ngo yisabire amafaranga ariko ntayo yasabye. Avuze amagambo akomeye hariya, ntari numva na musenyeri wacu usengeye yumva. Igihe bari bafite umusenyeri wari ugezweho cyane witwa Vincent Nsengiyumva, ati ntabwo ndayamwumva, atari ko avuze amagambo akomeye. Namubwira ese burya nicyo wari wanjyaniye? Yewe navuze iby'Imana, nakoze iby'Imana yantegetse gukora. Yesu nashimwe. Nubwo bwa mbere ninjiye mu mujyi wa Kigali mvuga ubutumwa, kandi mbanza guheraho Imana, uko Imana yantumye kubwira. Uwo niwe nahereyeho Kazimiri namubwirije ubutumwa, amara iminsi 3 muri Kigali, ndataha nsubira ku Kibuye. Muri iyo minsi nari mpavuye mu kwezi kwa matariki 28 z'ukwa karindwi z'ukwa gatandatu, mu kwezi kwa karindwi njya niyumvamo abantu bandarika kujya kuvuga ubutumwa kw'ijwi muri Kongo. Njyayo rwose ko ndibuka ko nasenze, Imana ikanyemeza kujyayo, njyana n'umukongomani, njyana n'abantu n'umukongomani, nta rurimi nzi kwaho, ntabwo narize amavu, ntabwo narize Igiswahili, ariko niyumvisemo ko nzabishobora, zatanga ubutumwa. Njya muri Kongo, kuva iwacu njyaho muri Kongo hano ari igihe rwari urugendo rwo mu bwato rw'amasaha 7. Ndagenda njya muri Kongo, marayo icyumweru nsenga ninginga Imana. Nari ngiye ariko wa mbere ku wa gatandatu, ku cyumweru nemererwa kuvuga y'ubutumwa pe. Ngihaguruka mbona abantu basemurira, mvuga ubutumwa, kandi numva ngari ubutumwa bw'imbaraga. Dukora y'umurimo mwiza. Namaze muri Kongo icyumweru n'igice, kugenda manuka. Iyo wahagurutse Imana yacu, iyo wayemereye, weyemereye gusa, emera uko intege zawe ziri, uyemerere ukore, imbaraga n'izawe. Kuko nibuka ko navuze ubutumwa bigakunda, uwo munsi twatwitse ibiti byinshi, imigi, umurozi, ibintu byinshi abantu bazanye muri iryo teraniro turabitwika. Tugiye nari kumwe n'umukongomani witwa Janvier,
turamanukana tunyura ahantu mu bihuru ko kwijwe haba kuri kiriya kirwa haba mu bihuru imihanda ibamo myinshi, tumanuka mu nzira z'ibihuru tushaka kuza mu giterane cyari Gisenyi. Ndibuka ko twanyuze ahantu twumva umuntu arataka cyane yana, ntitubizi ntituzuharewe, ariko ducyamishwa no kujya kumva uwo muntu uniha cyane. Dusanga n'umwana w'umukobwa urwaye umusonga, turahicara tubwiriza abo bantu ubutumwa bwiza, turangije umukobwa tumurambikaho ibiganza turamusengera, dusiga umusonga w'ukiza. N'uyu munsi baba barimo batubaririza, ntabwo nongeye gusubirayo, ariko mperutse guhura n'umukristo wacu w'Ikibagabaga, umudiyakoni w'Ikibagabaga utuye hari Nyabisinda, arambwira ati bamaze iminsi abantu atari umupasiteri w'icyaye wo kwirirwaho bita icyayinero, wari umaze iminsi abaririza ngo ese kumbara cyaba. Urumva nibwo hariya ku Iwawa hari hagituwe n'abantu abaturage. Nahageze mu rukerera nigisha niba turi mu rukerera muri 81 mu kwezi kwa karindwi, nigishije niba turi ku Iwawa. Gasengero kari gahari bicara ku ntebe z'imigano, turahava tunyura mu twahageze bitugoye, turi mu kato gatoya, ariko turahava tunyura mu kiriya bizimba bya Bugarura, aho bita mu bikono bya Bugarura, turanyura muri ako kato twomoka mu Rugamba muri Gisenyi, ducubika ku mupasitori umwe ko Gatare ntakiriho yazize jenoside yakorewe Abatutsi. Tuzamuka n'amaguru tujya gutega imodoka tujya mu giterane. Nibwo bwa mbere naringiye mu giterane muri ADPR muri cyabaye kuri 23 z'ukwezi kwa karindwi muri 81 Gisenyi. Mu mwaka wa 82 nibwo nagarutse, nibwo nahawe imbaraga, umuhamagaro wihuse cyane ngo nsubire i Kigali. Nibwo nagarutse i Kigali nanone ari mu kwezi kwa kane ku itariki 20. Nibwo nagarutse i Kigali bikomeye cyane, nsaba lifuti, amafaranga nari mfite, nsaba lifuti y'ikamyo, ngenda hejuru y'imizigo y'imifuka y'ikawa. Byarihutirwaga cyane kugira ngo nongere njye kureba Kazimiri. Sanga Kazimiri yarasinze, yararwanye mu rugo, ibirahure yarabimenagura, ashaka kwita umugore, ariko Imana ishimwe cyari igihe cye cyo gukizwa. Ko narahageze turaganira mu mwanya, turaganira umunsi wa mbere, wa kabiri, ku munsi wa gatatu urapfuka Marihana ndamusengera, ndamujyana ariko wa gatandatu mujyane Nyarugenge, ndamwereka abapasiteri bari bahari ba Munyabarame n'abandi, baramwakira, ndababwira nti uyu rero mumufashe cyane, nicyo cyari kinzanye, uyu niwe waruzanye kugira ngo mubwirize. Hanyuma ndibuka ko uwo mwaka wihanyuma abantu b'ingenzi cyane. Kazimiri yari umuntu w'umumaro, yarasenze, arasoma, yazize jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, ari umwarimu ayobora mu Rugarama, ariko yiga n'ishuri rya Bibiliya, yenda bitegura kumugira umupasiteri. Icyo gihe yabatijwe rimwe na Samuel Usabye Imana wari representa. Niwo mwaka babatijwemo, kuko Samuel nawe ise yaduhuruje kujya kubwiriza ubutumwa, tukajya dushinga icyumba iwe mu rugo atarakizwa. Imana rero yaradufashije, dukoresha gutyo nihuse muri ngere ku mwaka wa 83 niho nashaka kubabwira. Mu mwaka wa 83 nahuriyemo, wari umwaka urimo amasezerano menshi, wari umwaka urimo impinduka nyinshi, ariko mpuriramo n'igipimo n'imitego ya Satani.